ivuyemo isa neza rwose iyi migati n'uburyohe irasa neza ni myiza cyane ni imigati twabakoreye myiza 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 murabibona agiye guza akuremo n'iyindi migati yindi hanyuma ashyiremo iyindi isigaye iri hanze ubwo agiye gukuramo imigati Murayibona iyi nayo aratwereka imigati yacu ivuyemo iyi niyo sandwich speciale Bakunzi ba televiziyo impuhwe turabashuhuje mwiriwe neza Uyu munsi tugiye kubakorera imigati itandukanye nk'uko tujya tubigisha muri bya byigisho byacu bitandukanye hamwe tubigisha gukora utuntu dutandukanye ndetse tukabigisha uko mwubaka ingo zanyu tukanabigisha n'ijambo ry'Imana uyu munsi rero noneho tubagereye mu gikoni muri bya biganiro byacu by'igikoni no kutoza abantu imirimo kugira ngo bikorere imirimo tujye gukora rero icyo bita umugati special cyangwa se sandwich na penkopi Uyu munsi turabakorera sandwich na penkupe hanyuma murebe ukuntu bikorwa nimumara kubona uko bikorwa noneho rero namwe mujye mubikora no mu ngo zanyu muwe mwabikorera abana banyu hari abantu bajya bagira ngo wenda ni ibintu bikaze cyane yego no kubyiga ariko n'ababyeyi namwe mwakwitoza mukajya mubikora hanyuma rero twasuye umuntu ukora imigati witwa amazina ye arayibwira yego witwa nde Mazina yanjye nitwa Vincent Nsengiyumva. Vincent Nsengiyumva. Uyu mwanya rero turagira ngo twereke abakunzi bacu uko dukora umugati wa sandwich special. Ese umugati wa sandwich special wabereka ibikoresho bigiye birimo? Icya mbere kibanze ni ifarini ibigomba kuboneka hafi aho ngaho. Ifarini harimo ibiro bingahe? Ifarini ni ibiro 10. Ibiro 10. Kindi gikenerwa ni amavuta yitwa chipsi nayo agomba gukoreshwa muri uwo mugati chipsi imara iki chipsi ni amavuta ajya mu mugati akawufasha koroha ndetse abarimo n'intungamubiri zishobora gufasha umuntu mu buzima busanzwe bw'umubiri nk'uko washyiramo amavuta mu biryo bikabasha kuryoha bikamera neza hakaboneka n'umunyu umunyu murabizi mu bisanzwe ukoreshwa mu bintu byose tubasha kurya abantu hakaboneka n'umusemburo nawo witwa angera nawo ubasha gukoreshwa kugira ngo wa mugati ubashe gutubuka uzamuka ubyimbe tugakenera n'isukari isukari nayo nayo ibikenewe kugira ngo umugati ubashe kugira icyanga umuntu wese uriye yumva ari umugati umeze neza tugakenera n'amata amata nayo kugira ngo ajyemo afashe wa mugati abakoroha n'abantu bashobore kuba bawurya bawurye bumva ari umugati uryoshye kandi umeze neza ibyo nibyo bikoresho dukenera tugomba kuba dufite hakabonekana n'amagi nayo abagomba kujyamo kugira ngo wa mugati nyine ube ufite itandukaniro na sandwich ordinaire kuko iyi tugiye gukora ari sandwich special tugiye gukora sandwich special ariko hari na sandwich ordinaire bitandukanira he ordinaire rero ahantu bitandukanira ni uko ushobora kwifashisha ibi bikoresho byose twavuze ariko hatarimo amata na ya magi ya magi ntagabonekamo na ya mata ntagabonekamo ubwo rero ugasanga ari amazi ukoresheje na bya bikoresho bindi twabonye by'ibanze speciale rero iyo hajemo ya magi hakabonekamo na ya mata kiba ari ikindi kintu kiyongereyeho kugira ngo wa mugati ubashe kugira icyanga kandi ugire ireme uba ari na mwiza cyane unase neza ugira umubiri mwiza ubusa neza ufite umuntu wese ureba hariya yumva yahita urya iyi farine ni ibiro bingahe iyi farine ni ibiro 10 ubona naho turashyiramo tugiye kubipima noneho mu biro 10 dushyiramo isukari ngati ku biro 10 dushyiramo isukari amagarama 800 ubwo ni hafi kiro naho
Amazi. Amazi dushyiramo litiro ebyiri. Litiro ebyiri. Naho inshyushyu? Inshyushyu dushyiramo inusu. Kino gikombe kiba gipima inusu. None se ntago muri uyu mugati dushobora gukoreshamo amata y'ikivuguto? N'amata y'ikivuguto ushobora kuyifashisha, ariko ameza y'ibanza bakeneye kuba yakora muri uyu mugati ni inshyushyu. Bakunzi ba televiziyo y'impuhwe, rero tugiye gutangira dukora umugati wacu, murebe ukuntu bigenda kuwukora. Turabanza iki? Turabanza ifarini, niyo tugomba kubanza gushyira muri megiseri. Tugiye kubanza ifarini tuyishyira muri megiseri. Bakunzi ba televiziyo impuhwe, rero murabibona ifarini hano yamaze kugera muri mixeri yacu. Muri mixeri twashyizemo ifarini, ndetse harimo, ndabona harimo n'ibindi bintu washyizemo. Byaba ari ibiki hariya? Ni ibiki ugiye gushyiramo? Umusemburo nawo ukoresha akagakopo, iyo ari nta munzani ufite hafi akagakopo ubasha gukoresha umusemburo ugashyiramo uducuro tubiri. Uducuro tubiri iyo dushyizemo aba ari amagarama 70, niyo aba agomba kujya muki muri ya pate yawe ugiye gukora. Ubwo noneho tugiye gushyiramo iki kindi? Tugiye gukomeza gukurikizaho dushyiremo amavuta. Tugiye gushyiramo chips. Tugiye gushyiramo ya mavuta yacu chipusi, aya nayo dushyiramo amagarama 800. Biba byenda gushyikira ikiro, niyo dushyiramo muri ya pate yacu. Aha, tumaze gushyiramo ifarini muri mixeri, dushyizemo chipsi, dushyizemo n'iki kindi ngo ni ibyo bindi birimo? Tugiye gukurikizaho umunyu. Umunyu. Umunyu nawo dushyiramo amagarama 40 muri ya pate yacu. Umunyu murawubona ko wagiyemo. Harimo umunyu, harimo chipsi, harimo n'ibindi. Tugiye gukurikiza dushyiremo amagi. Amagi. Amagi nayo tugiye kuyakurikizaho aba ari yakurikiraho kujyamo. Hanyuma murabibona ko agiye gukurikizaho kumeneramo amagi. Tugiye gukomeza tubareberere uko akora uyu mugati. Uyu mugati ndabona agiye kuzana inshyushyu, agiye kutuzanira inshyushyu, inshyushyu nayo ashyiremo, ashyiremo inshyushyu, inshyushyu nayo tuyishyire muri mixeri. Inshyushyu nayo niyo ikurikiraho nayo kujyamo, ugashyiramo inusu ya litiro. Ok, turakomeje. Turakomeje, turacyakora ya migati yacu. Murabibona ni ibiro 10. Turaza no kubarebera umubare w'imigati irava muri ibyo biro 10. Tubabwire ngo umubare w'iyo migati ungana iki. Yatubwiye ko arashyiramo isukari ikiro. Ikiro mu biro 10. Uyu ni umugati w'isukari, uwo bita sandwich special. Hari n'imigati itagira isukari, itagira n'umunyu, hakaba n'intoza. Dukurikije isukari, isukari nayo muri ipati yacu tujye gushyiramo amagarama 800. Okay. Ubwo isukari nayo murayibona. Iyo umaze kubishyiramo gutya hakurikiraho iki? Hakurikiraho gushyiramo amazi. Amazi. Agiye kudushyiriramo amazi. Amazi ahangaha. Amazi ku kigero ntazi uko kingana. Amazi hajyamo litiro zingahe? Ubwo ni ukuvuga ngo turashyiramo litiro 2.5 hano mu biro 10 by'ifarini, kugira ngo tuvange imigati yacu, dukore imigati.
Iyo bimaze kumera gutya ubu iyi ni mixer rero ni imashini ivanga imigati dukurikizaho iki dukurikizaho kwatsa mixer igakora umurimo wayo wo kuvanga ya pate yacu dukeneye giye kubireba noneho rero uko igiye kutuvangira imigati agiye kuyatsa hanyuma namara kuyatsa murabibona abakunzi ba televiziyo imuhe imigati ubu ngubu tugiye kuvanga dukora imigati dukora imigati yo ni pate y'imigati turi kuvanga tuvanga imigati kugira ngo abantu bamenye uko imigati ikorwa murakomeza turabereka murebe uko imigati ikorwa ni ya migati speciale imigati speciale niyo turi gukora uyu munsi murabona uko igenda yivanga ntago ari ibintu biba bikomeye n'ibintu nawe wakwiga ukamenya ukabikora ukajya ubikora ukaba wakora imigati yo guha abana cyangwa iyo gucuruza hanyuma wadusobanurira ubu ngubu iravanga iminota ingahe bitewe n'imbaraga megiseri bifite hari ivanga nk'iminota 15 hari n'ivanga iminota 5 hari n'ivanga hagati y'iminota 4 bitewe n'imbaraga megiseri bifite ariko nk'ingi dukoresha ntago ishobora kurenza iminota 5 kiri kuvanga ipate bakunzi ba televiziyo imuwe turacyabakurikiraniye murabibona iravanga irimo irakubita ipate kugira ngo havemo imigati natwe turabakurikiraniye mu kanya turaza guponda imigati tuyiponde tuyikore hanyuma rero tuze kuyibokereza murabibona neza uko imigati ikorwa turabereka processes yose kugira ngo imigati iboneke yo kurya namwe muyigire turaza kubakorera penkupe turabakorera na speciale ashini yayikubise irayinogereza bari baduhaye iminota ngira ngo ni nk'itanu itandatu mu minota itanu itandatu imashini bimaze kuyikubita no kuyinoza yayigize yayikoze neza rero uyu mwanya ndagira ngo turebe ndibaza ko ugiye guhagarika ugakuramo ubu ngubu biranoze iranoze rwose umugati umeze neza umugati wacu uravamo umeze neza kuri uru rugero murabibona yuko bakunzi ba televiziyo imuwe iyi pate ikoze neza iba yakubise igashya ntabwo ari kimwe no kuyivangisha intoki imashini irayikubita nyine ikayikaraga ikayinogereza neza ukabona ko iyi nogeje neza reka rero ubu ngubu bagiye kuyarura hanyuma rero tujye kuvanga imigati yacu murabona yuko pate iranoze niba mureba mwitegereza iranoze pe ubu noneho hagiye gukurikiraho igikorwa cyo kwarura imigati murabona ko umuntu wacu ukora imigati iyo agiye kuyarura noneho rero asiga amavuta ku ntoki kuko pate ibifatira kugira ngo ayarure rero tugiye kuyijyana aho dukorera imigati muraza kubibona neza murabibona aha niho arakorera imigati pate murakabona rwose ukuntu kameze karakeye neza agiye noneho rero kukora neza hano ni mu rugo twabakoreye imigati turi kubakorera imigati yo kurya iyo bita speciale imigati speciale ya pate yacu tuyikuyemo turayizanye tuyishyize hano tugiye kuzinga turaza kubakorera imigati speciale tubakorere na penkupe imigati speciale hanyuma tuze kubakorera na penkupe ubwo ni ukuvuga ngo agiye kuza atwereke
uko azingi imigati agakora turabaha processi yose yuko umugati ukorwa mujya mugura imigati ariko abenshi bakibaza ngo umugati ukorwa gute umugati baba bawukoze gute ari usanga abantu bamwe wenda agiye kuba nko mu bihugu by'amahanga nk'iyo hirya atabasha kuba yamenya uko yakwikorera umugati rero natwe tugenda twiga amasomo menshi cyane adufasha kugira ngo tumenye kwikorera utuntu twinshi dutandukanya uyu mwanya reka turebe natwe turebe agiye kuzana ibikoresho byo kugira ngo akuremo iyi pate ko muri gutinda yarari mashyushya chipsi kugira ngo twoshyire ku maparatine ibi bikoresho agiye gukoreraho byitwa amaparatine rero nibyo ashyiraho imigati ubwo chipsi barayifata chipsi yababwiye ko ari amavuta afata rero ya chipsi yamara gufata ya chipsi akagenda akayiteka ikamera nka ya mavuta ahiye nyine nkuko ruwiri nayo bayicamutsa ku muriro barangiza agafata imigati rero hagiye gukurikira igikorwa cyo kuzinga imigati murabyitegereza neza murabireba uko agenda zinga imigati arazinga imigati hanyuma rero tuze kubahereza imigati special ako ni kamwe turaza kubakorera imigati amapaki nkanga he ubwo ni tubiri murabireba murebe ukuntu imigati ikorwa ubwo tugiye gukora imigati ngira ngo tugiye kuyivanga vuba kanze nanjye ndebe ko navanga imigati bikavamo nkabishobora noneho rero nkavanga imigati Arangiza iparatine yose wagarura tukareba urabona ko mu minota nk'ingahe arangiza iparatine hariho utugati tunga aho ngaho
akarongo kamwe kaba kariho munane munane kandi bigatuma kunyaye ninde uriya akoze amapaki abiri mu mebe tukageze kuri kureta nanya ndimo ndagerageza gukora ariko iyanjye ntago nasize he munane zinanye sige yanjye sige ndagerageza cyane abana kumenya gukora ibintu bitandukanye njyana nawe murebe murebe mwamenye gukora imigati mwamenye kwizi muze muzinge mashyirahamwe ariko iyo nguyu wapfuye bizakurambura ninde wamenye gukora imigati ngo aze arambure kaza ho kunogereje nyine kunogereza bitakaza bakunzi ba televiziyo impuwe mwabibonye tumaze kuvanga ipate yacu hariya mu mashini imaze gushya neza noneho uyu muntu wacu ukora imigati arayifata ayigabanyamo duce kugira ngo dukore penkupe murabibona ibikopo bikora penkupe ngibiriya noneho rero agiye kutubwira impamvu ki yagabanyijemo utu dutsinda tune hari uburyo bwo gukora penkupe nini zikiro hari n'uburyo bwo gukora penkupe zinusu ariko twiye umwanya penkupe tugiye gukora ni y'inusu ntago ari y'ikiro rero ipate yacu kuri penkupe ntoya y'inusu ibifite amagarama 500 ubu ni amagarama 500 twagiye dupima tugenda dupimamo amagarama 500 ubwo kakaba ari agapenkupe kamwe akandi nako gafite amagarama 500 gutyo ubu rero ngiye gutangira nkore nyine ya magarama yanjye nagiye mpima njye nyashyiramo hano mu makopo ni hari bubyembere reka turebe rero uko abikora murabibona ko yafashe ya pate ivuye mu mashini hanyuma rero agiye kuyikora neza narangiza ayishyire mu ikopo aho igomba kubyimbira muraza kureba ukuntu iraza kutuviramo umugati wa penkupe uyu ni umwe mutoya mushobora kuba mugura 700 cyangwa 500 biterwa n'uruganda rwari rwo inganda ziratandukanye
uwo mugati rero uko ubumeze muri kubona uko yizinga aragenda arambikamo narangiza araza kutwereka araza kutwerekaho arambika hanyuma agize narangiza aratwereka ubwo turareba hanyuma rero nkubaze ikibazo iyo maze gushyiramo utegereza ko bibyimba bikuzura uko penkupu muri tubona izari nena harababa bafite icyo bita prova babasha kubyimbishirizamo imigati hari n'ushobora kuba ari gukora umugati ari nko mu rugo iyo prova atabashe kubona ubushobozi bwo kuba yifite ariko nirwo rwego turimo natwe kubera ko turi mu rugo nta prova dufite ariko muri ubwo buryo turi bwifashishe yafuru yacu dufite tuze guterekaho yakopo yacu irimo ya pate bwa bushyuhe buzamuka buba buri gusaguka bushyushya amabati yo ku ruhande y'ifuru buri bufashe gushyushya ka gakopo kacu karimo wa mugati umugati ubashe kuzamuka ugere kuri rwa rwego tugomba kuwotsa uriho umeze neza nubwo buryo rero twebwe turi bwifashishe ariko ku bantu babashe kuba bafite inganda zikora ibintu byinshi babasha gukoresha prova kuko niyo ibikora vuba vuba umugati ukabyimba wamara kubyimba bakawotsa vuba vuba bagakora indi bakabasha gukora imigati myinshi twebwe rero turifashisha uburyo bwo gushyira hejuru y'ifuru kugira ngo tubashe kugira gute kuza kubona wa mugati wacu wabyimbye wageze ku kigero dushaka murabyumvisha abakunzi ba televiziyo impuhwe yuko iyo udafite prova ni ikintu kiba kirimo umwotsi bisaba nka natwe ahari turayigira nuko wenda isaba inkwi kandi atari zo dukoresha ushyiramo bikabyimba ariko n'izindi prova bagura ziba zimeze nk'amafuru nguko nguko ukayigura ukayiterekaho ari ukaba washyiramo imigati yawe ukayikora ikaba yazamuka ubwo rero tubwiye yuko ari ugufata iyi migati noneho tugatereka hejuru ya mashini reka dukomeza turebe uko agiye kubikora kugira ngo imigati ye ibashe kuba yabasha kubyimba kuko umugati ntago wahita wotsa kuriya mwifuru urabanza ukareka umugati ukabyimba iyo furu se irimo irikwaka tugiye kubasha kwatsa ino furu uko iragenda ibasha gufata imbaraga z'ubushyuhe kugira ngo ize kubasha kugera ku kigero cyo kotsa imigati ni kwirabira imitango ubushyuhe kugira ngo bize kudufasha kugira ngo na wa mugati wacu twateretse hejuru yayo ubashe kuba wabyimbugere ku kigero turi buwotse murakoze cyane imigati hano twayikoze ariko ntagira byimba yitabyimbye rero tuyishakira ubushyuhe tugashyira hejuru y'ifuru nibyo tugiye gukora murayibona hano ubu tugiye kureba ukuntu tuyishyira hejuru y'ifuru kubera ko ifuru iyo iri gushyuha igenda yohereza ubushyuhe no hejuru noneho rero tuba twashyizemo twaregiye ku buryo ubushyuhe burazamuka bwamara kuzamuka noneho bugashyushya hejuru y'ifuru noneho imigati nayo ikabyimba yamara kubyimba abantu bakabona kuyibona ari myiza ari minini igize ibyimbye murakoze mukomeze kudukurikira neza bakunzi ba televiziyo impuhwe rero murabona imigati imaze kuma mbe ubu ngubu bimeze gute we etape tugeze imaze kubyimba igeze ku kigero cyo kuba yajya mu ifuru ikabasha kotswa mwabibonye imigati twabanje kuyishyira ku bushyuhe cyangwa se ufite prova uyishyira ku bushyuhe kugira ngo ibashe kubyimba noneho umugati umaze kubyimba twafashe wa mwanya ni minota nk'ubu ingahe bifata kugira ngo imigati be ibaye tayari kubera ko nta prova ishobora kubisaba ngo bigire vuba vuba bifata nk'iminota nka 20 gutyo cyangwa 15 ukaba utegereje kuri bwa bushyuhe kugira ngo umugati wawe ubashe kububyimbye murabona ko imigati rero imigati murabibona birasaba yuko imara iminota byibura 15 cyangwa 20 iyo udafite prova ya yindi birimo umwotsi umwuka ushyushya imigati vuba prova tuzayibereka tumaze kuyikora neza ubwo ngubwo tugeze kuri etape yo kotsa ubu hakurikiyeho iki rero kora turebe abadukurikiye babashe kwitegereza tugiye kubasha gusigaho amagi kugira ngo umugati wacu uze kuza ufite isura nziza umeze neza ku buryo umuntu wese wawureba yakumva agize piti yo kurya
murabibona uyu mubeka wacu cyangwa se nguye ukora imigati agiye gusigaho amagi amagi ni imigati turi gukora imigati ni sandwich special mbibutse ni sandwich special murabibona agiye kuyisiga amagi kugira ngo noneho imigati ize imeze neza ikoze neza isa neza iyo amaze gusiga ahita agenda akayishyira hehe mwifuru mwifuru akotsa na reka turebe nahangaha turebe migati yacu arimo arayisiga murayibona uko yamaze kubyimba ubu ngubu imigati igiye kujya mu ifuru nawe uri mu rugo ushobora gukora imigati hanyuma rero imigati igiye mu ifuru turategereza iminota ingahe turabona ifuru uko ikora uburiya ikikorwa giye gukora no kuregera noneho iminota akaregera n'igihe n'ubushyuhe araregera ubushyuhe aregera n'iminota igihe ibintu bigomba kumara mu ifuru abikora namwe murabibona araregera buri ushyizemo iminota ingahe biriya waregeraga tusobanura abakumva ibyo uri gukora uregera nk'iminota 15 iminota 15 yishize ifuru yawe irasona ikakubwira yuko ibyo washyizemo n'iminota wayisabye ibashije kugera ugahita uzukareba aho imigati yawe igeze kugira ngo ubashe kuba wareba ko ihiye ubashe kuyarura urakoze cyane reka dutegereze imigati yacu ko iraza gushya murabibona imigati ye yakoze ifite ukuntu ifite isura nziza njyewe bimwe nakoze kuko ntabizi neza byagiye bisumbana bimwe n'ibinini bitoya byagiye birutana urumva ko rero urabona iyi niyo nakoze njyewe nk'umuntu utabizi neza we niyo yakoze urabona ko bifite forume mu kaboko ke haba harimo forume yaramenye kuyikata neza ikabireshya no kuyikaraga neza kandi ikindi tubibutsa ko bakoresha amabati nk'aya ya inox aho baba bakorera imigati ugakoresha amabati nk'aya ya inox n'amaparatini nk'aya ngaya nyine afite ibati risa gutya rya inox ntabwo ari ibati ribonetse ryose bapfa gukoreraho n'amabati nk'aya ngaya akomeye afite ibati rya inox murakoze reka dukomeze dutegereze turebe rero uko biza kugenda imigati ihiye bakunzi ba televiziyo impuhwe rero ubu ngubu imigati tugiye kuyarura imaze gushya twakomeje tubatekera imigati ubu rero tugeze igihe noneho tugiye kwarura imigati yacu kuko igiye gushya reka turebe uyu muntu wacu wadufashije kugira imigati atubwire atwereke imigati ivuyemo noneho rero imaze gushya murabibona afunguye ifuru iyo ni imigati ya mbere haracyari n'indi itarajyamo mu ifuru murabibona ya migati yacu special wanyereka hano hejuru murayibona imigati yacu special nuko nguko imigati tuyikora murabona ko ivuyemo isa neza rwose iyi migati ni uburyohe irasa neza ni myiza cyane ni imigati twabakoreye myiza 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 murabibona agiye guza akuremo n'iyindi migati n'iyindi migati yindi hanyuma ashyiremo iyindi isigaye iri hanze ubwo agiye gukuramo imigati murayibona iyi nayo aratwereka imigati yacu ivuyemo iyi niyo sandwich speciale